Yes, twongeye twagarutse, twongeye kuza kwibanira namwe n'amakuru aba agezweho mu mupira uwo mu Rwanda, tukaza tukayarebera hamwe kuri uyu muyoboro wa YouTube. Mukomeza kugenda mukurikiraniraho amakuru ya sport, akomeza kugenda avugwa hirya no hino mu maekipe yanyu muba mukunda kandi muri benshi. Niyo mpamvu umwanya nk'uyu nguyu turi ku munsi wo kuwa mbere n'uwa mbere wuzuye amakuru menshi cyane tugomba kugenda tugarukaho. Ariko nanone kandi umukino ugomba guhuza ekipe ya APR Football Club ndetse na Rayon Sport n'umukino watangiye kugarukaho cyane guhera ku munsi w'ejo uwasize ku cyumweru, ubwo witwaga Victor Mbawuma wa ekipe ya APR Football Club habuze gato ngo nawaze kubatsinda ibitego bigera kuri bitatu nk'uko byakozwe na mugenzi we Eritier Luvumbu Nzinga wa ekipe ya Rayon Sport. Rero habuze gato kuko we yaje kubatsinda ibitego bigera kuri bibiri ekipe ya Edenzere yahari ya mu karere ka Rubavu. Igitego cyambere cyatsinzwe na Victor Mbawuma ku minota 16 ndetse no ku minota 45 witwa Ramazani, nawe mu gice cya kabiri kijya kurangira mu minota 2 y'inyongera aza gusobyamo neza atsinda igitego cya gatatu ku ruhande rwa ikipe ya Rayon Sport. Ku munsi wo kuwa gatandatu wari wabanjije wo ku cyumweru witwa Eritier Luvumbu Nzinga yararirimbwe kuri hano i Kigali kuri Kigali Pere, baririmba ngo Ekotite bandi bamurundira amafaranga. Witwa mu China umufana wa ekipe ya Rayon Sport amusaba nimero ya mobile money y'inyarwanda kugira musunikireho ubwatsi, abandi baramuririmba bamuha amafaranga ndetse biza kuba byiza. Twabigarutseho mu nkuru zacu zo ku munsi w'ejo ku cyumweru, uraza gusubira inyuma uzirebe. Ku munsi w'ejo ku cyumweru Victor Mbawuma nawe yaririmbaga n'abakunzi ba ekipe ya APR Football Club bava Irubavu bamanuka berekeza hano Kigali, ndetse bamwe basigara hariya mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze, ndetse abandi berekeza mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Ubwo ngirageje kunyuriramo uko byari bimeze ku mpande z'amahekipe y'abakeba. Rero n'umukino ugomba kuzaba ku munsi wo ku cyumweru kuri Kigali Pere, ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda Ferwafa ryamaze gutangaza ku mikino y'ibirarane. Ekipe ya kipe ya polisi yari kuzakiramo Rayon Sport kuri Kigali Pere, ndetse na Sanerezi yari kuzakiramo ekipe ya APR Football Club. Izo mikino zimuriwe mu kwezi gutaha kwa 11 ngo kugira ngo harusheho kwitegura neza umukino wa derby uri ku itariki ya 29 nkuko nakomeje kugenda mbibabwira. Benshi bahise bagaruka kuri Eritier Luvumbu Nzinga, gusa ekipe ya Sport igomba gukina umukino. Bivugwa ko rwose uwitwa Yusuf Rabe ntabwo azagaragara kuri uyu mukino ngo kubwe ibibazo afitanye n'umutoza Mohamed Wade, kandi Yusuf Rabe yanze kwicisha bugufi ngo asabe imbabazi. Niyo mpamvu iyi minsi atajyaga agaragara kandi nta kibazo cy'imvune afite. Gusa ni byinshi ni birebire ibyo Yusuf Rabe ndetse n'umutoza Mohamed Wade tugomba kubishakira umwanya tukaza kubirebera hamwe. Nanone kandi uwitwa Mugadamu nawe rwose biravugwa ko ntabwo ameze neza, ntabwo ari fit, biravugwa ko yaba yaragize akabazo k'imvune. Ngo niko tuza kubya Eritier Luvumbu Nzinga. Mukanya gasize nibwo twari dukoze inkuru tugira duti Eritier Luvumbu Nzinga rwose ngo amakarita abiri y'umuhondo yabibonye mbere yuko abona ikarita y'umutuku, ngayo ngayo nyine ahita akurwaho niyo karita y'umutuku agasibira rimwe uwo mukino. Hari andi makuru twakomeje kugenda dukora ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, bandika ku mbuga nkoranyambaga zabo bwite b'abanyamakuru tuza kubiganira, ariko biza kubura gica. Abenshi bakomeje kugenda bemeza ngo iyo ufite amakarita abiri y'umuhondo ukaza kubona iyo umutuku, iyo y'umutuku ntikura habiri y'umuhondo ngo agumaho, ngiya gatatu ubonye unarongera ugasiba undi mukino. Ibyo biza gushimangirwa nyine ni karita Eritier Luvumbu Nzinga yabonaga ubwo yatsindaga hat-trick y'ikipe ya Sunrise yahawe umuhondo nyine ubwo hitubu wa gatatu, usanga amakarita abiri y'umuhondo yari yabonye mbere yuko abona umutuku. Abatatu abenshi baravuga ngo twaba twagambaniwe. Kuki Ferwafa yafashe uyu mukino wari kuba ku munsi wo kuwa gatatu ikawumira mu kwezi gutaha
kandi eritsiye Luvumbu nzinga nimba yo makarita tatazabarwa akaba ariwo yari gusiba kuri derby akaza kugaruka gusa mu gihe dutegereje igisubizo cya Ferwafa kuri ibi abantu benshi bakomeje kugenda bibaza bibaye ari byo ntabwo Luvumbu yakina derby ko amakarita abiri iyo yabonye hagati hacamye umutuku kuko hanirwa umutuku gusa yo ngayo ntaveho ntabwo yagaragara kuri derby bw'umukino yari gusiba wari umukino wari kuzaba kwa gatatu w'ikirarane nta uhari ubwo yasiba derby akazakina uwo ngo bivugwa ko ngo waba wimuriye mu kwezi kwa 11 ngo kugira ngo aya makipe akomeze kugenda yitegura iyo derby nyine gusa abakunzi ba equipe Rayon Sports bakomeje kugenda bavuga ngo ni gute umukino urutishwa undi abandi bati iranzu y'umupira w'amaguru ya Ferwafa ntabwo yaba itubaniye ntabwo yabitubereye imfura ati yaba idutsikamye mu buryo bukomeye cyane nk'abareyo ati ntabwo twebwe twaba tubyumva naka nagatoya rwose ati baba batwigirijeho nkana niko abakunzi ba Rayon Sports benshi bakomeje kugenda babigaruka ati bagakwiye kure ku mukino gakinwa nimba Eritier Luvumbu nzinga yo makarita zabarwa agasiwo mukino wa polisi hanyuma kuri derby tukaza kumubona mbibutsa ko kubura Eritier Luvumbu nzinga n'icyo gikomeye cyane nubwo uwitwa Ojira Joakim agomba kuba yagarutse biteganyijwe ko kuri uyu munsi wo kwambere gukora imyitozo gusa mu nkuru yabanje twababyiye ko rwose nta kanunu ke twari twabona gusa byinshi turaza kubivuga mu masaha ari buze ku kubari imbere nko mu masaha ya saa 5 saa 6 turaza kuba twamenye kuri wenda hari mu makuru yo mwayo masaha ndetse nayo igica munsi ya nimugoroba ubane natwe turaza kubwira ati Serge Ojira Joakim we yaba yageze hano mu Rwanda byinshi rero turakomeza kugenda twigutangariza ariko Ojira Joakim we nta kibazo cy'amakarita kireka hari akabayemo katuma taza ariko derby agomba kuba hari Musa Esenu arahari Iraguha Haji arahari. Rwatubye nka kapiteni arahari, uhitwa Muhire Keve, Karisa Rashid Majari wa bose barahari. Bameze neza uretse Yusuf Rabu ufitanye ibibazo n'umutoza Mohamed Wade. Mohamed Wade niwe mutoza ugomba kuzatoza derby. Ariko bivugwa ko ngo umutoza uzatoza ekipe Rayon Sports ngo bishoboka ko azaba ari kureba uyu mukino ngo Rayon Sports ikomeje kugenda ijonjora ndetse ireba neza umutoza w'izina. Bakunzi ba Rayon Sports reka tubagarukeho ngo Rayon Sports yaba yatsikamwe mu buryo bukomeye cyane na Ferwafa rwose gukuraho umukino w'ikirarane kuko bibashira muri danje ikomeye cyane ngo byari biri no kuba byiza ngo amakipe ngagiye guhura noneho azi ese dufite ayahe manota nta mikino y'ibirarane ahari ngibi bikaba byari kongerera uburyohe cyangwa se imbaraga zi derby ibifite ikivuze ku mupira wo mu Rwanda ku mpande zombi haba ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports ku ruhande rwa ekipe ya APR Football Club nubwo byamaze kugaragara ko Rayon Sports ifite abakunzi benshi kurenza APR Football Club hano mu gihugu cy'u Rwanda imibare yo irabigaragaza kandi koko nibyo ariko na APR bajya kunganya ntabwo barutanwa mu mibare APR yagiye ku isoko ry'abanyamahanga izana bamwe mu banyamahanga beza kandi bamazina akomeye cyane witwa Victor Boma namubabwiye ariko Rayon Sports nayo ntabwo yirangayeho nayo yagize amazina igarura gusa ni byinshi biba byakomeje kugenda bivugwa mbere ya derby haba havuzwe byinshi andi makuru nakubwira muri iki gitondo igihe dutegereje umwanzuro wa Ferwafa kuri ayo makarita gakubwira ko ubu ngubu perezida Uwayezu Jean Fidèle guturuka iyi ekipe yatsindwa na Musanze amakuru dufite ntabwo araganira n'abakinnyi b'iyi ekipe ya Rayon Sports ntabwo rwose baraganira arakibereye mu mirimo imwe n'imwe igiye itandukanye ndetse no muri business zigiye zitandukanye ubwo naza guhuguka araza kubaganiriza ariko biteganyijwe ko muri iki cyumweru twamaze gutangira rwose ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports bugomba kuza kuganiriza aba bakinnyi ba ekipe ya Rayon Sports kugira ngo bitegure umukino wa derby igiye koko byamara kuba official ko uyu izi mikino zakoze ibirarane ku munsi wo kwa gatatu Rayon Sports yahita yinjira muri camp bitegura umukino bivugwa ko abakinnyi bagomba kuzakwa telefone zigakubitwa pembeni rwose
Aho muzamu Simon Tamare yamaze guca impaka niwe muzamu wa mbere. Boneri nuwa gatatu, Adolphe nuwa kabiri. Ngurutyo bimeze ku rwandwa y'ikipe Prospero nyemerera dusoreza hanga. Turazogoroka tuganira ku mupira wo mu Rwanda, turebira hamwe izindi updates ziri buze kuba zigezweho byose. Bikuviri muzini muzingo kandi subscribe utaza gucikwa, ariko nanone ibitekerezo byawe birayobora rwose. Birayobora cyane cyane cyane, tubiha gaciro. Komeza ubane natwe no kandi subscribe. Turagushimiye iyi ni verite.